Ikaze kuri uwo dukurikiye aho uherereye hose tubanje kubasuhuza. Nk'uko bisanzwe rero tuba tuje gukosora ibibazo n'ibisubizo biba byatanzwe mu kizamini cya provisoire. Niba ari ubwa mbere tubanye kora subscribe kugira utazajya ucikanwa n'amasomo yacu ya buri munsi. Ibi ngibi impamvu tubikosora umunsi ku munsi ni uko ibibazo byo bigenda bigaruka. Tudatinze rero reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyari cyabajijwe. Ikibazo cya mbere kiragira kiti ibyapa bibura bibereyeho kumenyesha umugenzi ko a. Icyago kidasobanuye ukundi, b. Imiterere y'icyago gitunguranye, c. Ko hari icyago, d. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ibyapa bibura nk'uko twabibonye bifite ishusho ya mpande eshatu izengurutswe n'ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. None aha bari kutubaza ati ibyapa bibura bibereyeho kumenyesha umugenzi ko a. Icyago kidasobanuye ukundi, b. Imiterere y'icyago gitunguranye, c. Ko hari icyago, d. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nizere rero ko warangije kwandika igisubizo cy'ukuri. Ahangaha igisubizo cy'ukuri ni c. Ko hari icyago. Inkombe z'inzira nyabagendwa cyangwa z'umuhanda zishobora kugaragazwa n'ibikoresho ngaruramuri. Ibyo bikoresho bigomba gushyirwaho ku buryo abagenzi babibona a. Babona gusa ibumoso bwabo iby'ibara ritukura, b. Iburyo babona iby'ibara risa n'icunga rihishije gusa, c. Babona iby'ibara ry'umuhondo ibumoso, d. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri ni d. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha baba bagomba kubona iburyo bwabo iby'ibara ritukura cyangwa risa n'icunga rihishije, naho ibumoso bwabo bakabona iby'ibara ryera. Twihute n'ikibazo gikurikiyeho. Iki cyapa gisobanuye iki? a. Akazamuko gashinze cyane, b. Ikoni iburyo, c. Akazamuko gashobora guteza ibyago, d. b na c byose ni ukuri. Iki cyapa gisobanuye yuko ari ikoni iburyo. Urimo kugendera mu nzira nyabagendwa, ni gute wanyura ku muyobozi w'igare? a. Kuvuza ihoni igihe umunyuraho, b. Kumunyuraho umwegereye, c. Gusiga umwanya uhagije igihe umunyuraho, d. Kugabanya umuvuduko mbere y'uko umunyuraho. Ahangaha igisubizo cy'ukuri ni c. Gusiga umwanya uhagije igihe umunyuraho. Ahangaha abantu benshi banyura ku banyonzi babegereye ku buryo bishobora no guteza impanuka. Iyo bwije kugeza bukeye cyangwa bitewe n'uko ibihe bimeze nk'igihe cy'ibihu cyangwa cy'imvura nyinshi, bitagishoboka kubona neza muri metero 200, udutsiko twose tw'abanyamaguru nk'imperekerane cyangwa udutsiko tw'abanyeshuri bari ku murongo bayobowe n'umwarimu. Iyo bagenda mu muhanda ku isonga hakaba hari abantu barenze umwe, bagomba kugaragazwa ku buryo bukurikira: a. Imbere ni itara ry'umuhondo ritwariwe ibumoso, b. Inyuma ni itara ryera ritwariwe ibumoso n'umuntu uri ku murongo w'inyuma hafi y'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri, c. a na b ni ibisubizo by'ukuri, d. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo ni d. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha nibakubaza iki kibazo, igisubizo cy'ukuri uzamenye ko ari imbere ni itara ryera ritwariwe ku ruhande rw'ibumoso n'umuntu uri ku murongo w'imbere hafi y'umurongo ugabanyamo umuhanda mo kabiri. Inyuma ni itara ry'umutuku ritwariwe ku ruhande rw'ibumoso n'umuntu uri ku murongo w'inyuma hafi y'umurongo ugabanyamo umuhanda mo kabiri. Igisubizo cy'ukuri cyari d. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo.
Iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko, umuvuduko ntarengwa ku modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange ni a. kilometero 40 mu isaha, b. kilometero 60 mu isaha, c. kilometero 25 mu isaha, d. kilometero 20 mu isaha. Ndasubiramo. Iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko, umuvuduko ntarengwa ku modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange ni a. kilometero 40 mu isaha, b. kilometero 60 mu isaha, c. kilometero 25 mu isaha, d. kilometero 20 mu isaha. Igisubizo cy'ukuri rero ni b. kilometero 60 mu isaha. Dukomeze n'ikibazo gikurikiyeho. Uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na Minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu, uburemere ntarengwa ku binyabiziga bifite imitambiko 3 cyangwa irenga, hatarimo makuzungu. Niba utararebye video yabanje ibintu bya makuzungu na za remoroke narabisobanuye, ujyeho ubirebe. a. toni 12, b. toni 16, c. toni 14, d. toni 24. Igisubizo cy'ukuri rero ni b. toni 16. Imbura zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho aha hakurikira: a. ahegereye inyamaswa zikurura, b. hafi y'amatungo, c. mu nsisiro gusa, d. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha igisubizo cy'ukuri ni d. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha iki kibazo niba kikubaza ubutaha uzasubize ko imbura zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho, haba mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Ubwo uzasubiza ko igisubizo cy'ukuri ari mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Iki cyapa gisobanuye a. birabujijwe gusubira inyuma, b. birabujijwe guhindukira, c. umuhanda unyerera imbere, d. ntibyemewe kugendera mu byerekezo byombi. Iki cyapa rero nukibona nk'umuyobozi kizaba kikubwira yuko bibujijwe guhindukira. Ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira itara ry'ubururu rimyatsa riboneka ku mpande zose: a. ibinyabiziga bifite ubugari burenza metero 2 na santimetero 10, b. ibinyabiziga bya polisi y'igihugu, c. ibinyabiziga ndakumirwa, d. ibisubizo byose nibyo. Ahangaha igisubizo cy'ukuri rero ni c. ibinyabiziga ndakumirwa. Twihute n'ikibazo gikurikiyeho, kiragira kiti: itara ndanganyuma rigomba gushyirwa aha hakurikira: a. ahegereye inguni y'iburyo bw'ikinyabiziga, b. ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga, c. inyuma kandi y'impera y'ibumoso bw'ikinyabiziga, d. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Abatazi amatara ndanganyuma y'ikinyabiziga ni amatara akiranga kandi akagaragaza ubugari bwacyo burebewe inyuma. None bari batubajije ati se amatara ndanganyuma agomba gushyirwa he aha hakurikira: a. ahegereye inguni y'iburyo bw'ikinyabiziga, b. ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga, c. inyuma kandi y'impera y'ibumoso bw'ikinyabiziga, d. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha igisubizo cy'ukuri ni b. ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga. Ahatari mu nsisiro, umuvuduko ntarengwa mu isaha wa velomoteri ni a. kilometero 40, b. kilometero 50, c.
kilometero 30. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa velomoteri ungana iki? A. Kilometero 40. B. Kilometero 50. C. Kilometero 30. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Kilometero 50. Buri modoka cyangwa buri romoroki ikuruwe n'iyo modoka bishobora kugira itara rituma umuyobozi yerekana ko yabonye ikimenyetso cy'uwitegura kumunyuraho. Iryo tara rifite amabara akurikira: A. Umweru. B. Umuhondo. C. Icyatsi kibisi. D. Umutuku. Iryo tara rero rigomba gusa n'icyatsi kibisi. Aha igisubizo cy'ukuri ni C. Ibinyabiziga bikurikira bigomba gukorerwa isuzuma rimwe mu mezi 6. A. Ibinyabiziga bigenewe kwigisha gutwara. B. Ibinyabiziga bitwara abagenzi muri rusange. C. Ibinyabiziga bigenewe gutwara ibintu birengeje toni 3.5. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D. Ibisubizo byose ni ukuri. Yaba ibinyabiziga bigenewe kwigisha gutwara cyangwa ibinyabiziga bitwara abagenzi muri rusange n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibintu birengeje toni zirenga 3.5. Ibi byose biba bigomba gukorerwa isuzuma rimwe mu mezi 3. Igisubizo cy'ukuri ni D. Ibisubizo byose ni ukuri. Icyapa kivuga gutambuka mbere ko ibinyabiziga biturutse imbere gifite amabara akurikira: A. Ubuso ni umweru. B. Ikirango ni umutuku n'umukara. C. Ikirango ni umweru n'umukara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Icyapa cyo gutambuka mbere ko ibinyabiziga biturutse imbere gifite ibirango by'amabara akurikira: gifite ibirango by'amabara y'umutuku n'umweru. Ikinyabiziga kibujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira: A. Imbere y'ahantu hinjirirwa n'ahasohokerwa n'abantu benshi. B. Mu muhanda aho ugabanyijemo ibisate bigaragazwa n'imirongo idacagaguye. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Yaba ari imbere y'ahantu hinjirirwa hakanasohokerwa n'abantu benshi cyangwa se mu muhanda aho ugabanyijemo ibisate bigaragazwa n'imirongo idacagaguye. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Amatara maremare y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba nijoro igihe ijuru rikeye kumurika mu ntera ya metero 100 nibura imbere y'ikinyabiziga, ariko ku binyabiziga bifite moteri itarengeje ingufu za santimetero kibe 125. Iyo ntera igira ibipimo bikurikira: A. Metero 200. B. Metero 100. C. Metero 85. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ni A. Metero 200 cyangwa ni B. Metero 100. C. Metero 85. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha mu bisubizo bari batanze igisubizo cy'ukuri ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha mu busanzwe igisubizo cy'ukuri iyo ntera iba igomba kungana na metero 75. Ese ni ryari ikinyabiziga gishobora kugenda mu muhanda moteri itaka cyangwa vitensi idakora? A. Igihe kigenda hamanuka. B. Igihe gifite feri y'urugendo. C. Igihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga. D. Ibisubizo byose nibyo. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri ni C. Igihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga nibwo gishobora kugenda haba moteri itaka cyangwa vitensi idakora. Igisubizo cy'ukuri ni C.
Iyo kuyobya umuhanda ari ngombwa, bigaragazwa kuva aho uhera no ku burebure bwawo n'icyapa gifite ubuso bw'amabara akurikira: A. Umweru. B. Ubururu. C. Umutuku. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Ubururu. Ahatari mu nsisiro, ibyapa bibura n'ibyapa byo gutambuka mbere bigomba gushyirwa mu ntera ikurikira y'ahantu habyerekana: A. Metero 100 kugeza kuri 150. B. Metero 150 kugeza kuri metero 200. C. Metero 50 kugeza kuri metero 100. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri ni B. Metero 150 kugeza kuri metero 200. Ibyapa bibura n'ibyapa byo gutambuka mbere bigomba gushyirwa mu ntera ya metero 150 kugeza kuri metero 200 y'ahantu habyerekana. Iki cyapa kivuze iki? A. Iherezo ry'umuvuduko muto utegetswe. B. Iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa utegetswe. C. Umuvuduko ntarengwa kilometero 30 mu isaha. D. Umuvuduko uri hejuru ya kilometero 30 mu isaha. Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa utegetswe.